Reka tubifurize kugira umugoroba mwiza cyane shuti bakunzi ba Top Kivu News, shuti bakunzi ba Pacifique, aho muherereye ari hose mbifurije kugubwa neza cyane aho muherereye ari hose. Hanyuma rero tugarutse mu makuru ya nimugoroba aho nje kubahereza update cyase kubabwira update z'amakuru y'umugoroba. Ubwo no kuvuga ngo ni report y'amakuru yiriwe nje kubabwira uko byifashe muri aya masaha. Hanyuma rero havuzwe byinshi, hacicikanye byinshi, nanjye nabibonye aho narindi, ariko noneho byari bitegereje ko Pacifique aza akabikofirima cyangwa se akabihakana. Nahageze rero munyemerere dutangire amakuru yacu. Nubwo turi buze kubivuga ingingo z'ingenzi turi bugarukeho, reka dutangire turambura kuko naje kubona yuko beshi muri mwebwe mutaba mukunda ibintu by'incamake cyangwa se mwiyumvira icamake mukata mwigendera ntimukomeze kumva amakuru. Kubwizo mpamvu rero byatumye mvuga ngo nzajya nzamite ntangira amakuru nta byo gutinza, ntangire ku ngingo ya mbere sohoreze ku ya nyuma. Munyemerere rero amakuru yacu twite tuyahera mu bice byo muri Kivu y'Amajyepfo, aho rero igisirikare cy'u Burundi cyamaze kubona ibyo cyaje gushaka muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ushobora kwibaza tese nibuye n'urupfu niki ibintu nk'ibyo byose, ariko reka nkubwize ukuri ikintu cy'ingenzi igisirikare cy'u Burundi gikurikiye muri Kongo muri rusange nukugira gute n'ugupfa. Nta kindi kintu ubundi bakimara kurenga umupaka bakavimvira, bakimara kurenga Gatumba bakambuka muri Kavimvira hano muri Uvira bakaza, ni nko kuvuga uti tayari ubu ngenda apfuye. Ni ukuvuga ngo umubyeyi wese ufite umwana w'umusirikano muri Kongo w'umurundi ashaka yajya hava akahita mukorera n'ikiriyo, kuko niko bimeze ubu tuvugana, niko bihagaze. Abasirikare b'abarundi rero bongeye kwicwa ari benshi cyane, kandi bicwa urw'agashinyaguro, bicwa n'inyeshyamba n'intare za Sarambwe cyangwa se inyeshyamba n'ubundi zayi mu 20. Reka tujye tuvuga ibintu mazina yabyo niko babivuga, nanjye munyemerere mbivuga uko nguko kuri ishuro, kubwuko natangiye kubona ari ibintu bidasanzwe, munyemerere mbivuga uko nguko. Hanyuma rero aba basirikare ab'intare za Sarambwe nibo bakoze izo operation, barangije bagira gutya, bakora akazi gakomeye cyane, cyangwa se abasore ba Makenga bagize batya batungura igisirikare cy'u Burundi, maze babakorera akantu ka danje, maze babicamo abatari bake cyane. Ushobora kwibaza rero ngo hishwa banganute byagenze bite kugira ngo bane basirikare bapfe. Ni mu gitero rero cyateguwe mu masaha mugoroba, mu kanya gato gatambutse, no kuvuga ngo uburi ufashe saa 11 n'igice ukazamukagira saa 12, saa moya, saa 2, buriya amasaha ayo masaha iyo abakiri kubera mu rugamba. Yego niko bimeze rero. Igisirikare cy'u Burundi cyari cyagabye ibitero n'ibyo, ndetse hari n'amakuru nakiri avuga ko barashe ku ntare za Sarambwe ku buryo bukomeye cyane. Urumva niba barashe mu birindiro byabo tayari harimo ababigendeyemo, harimo abasore ba Makenga babiguyemo. Rero n'aba ngaba bano basirikare b'abarundi hari ikindi nabo kibabayeho kidasanzwe. Intare za Sarambwe nazo birangira zibasubije ku bitero babagabyeho, ndetse babasubiza mu buryo bukomeye cyane. Anga ni mu penderuze mu bice bya za Kiriba, za Runingo, ndetse na hano za Bwegera. Ubundi barasaga hano bita muri Sange, n'abasirikare b'abarundi bazamutse baza kugaba bitero ku ntare za Sarambwe nyine, cyangwa se ku basore ba Makenga. Yego bamaze kubagabaho ibyo bitero rero, nibwo rero bano basore nabo bagize batya, baravuga ati rero buriya ngo kugira gutye ntukugirire gutye, kugira gutya ngo kugire gutya nawe jya umugirira gutya atazakwita ikibura gutya. Uje unyihanganira nk'abantu mwari mugana umuntu ajya guca kumva wabuvugitse nabi, ariko reka tujye tubihina uko nguko, abantu bakuru muba mubizi cyane. Ibyo bavuze ngo kugiriye gutya ntumugirire gutya nawe birangira kwise uwugira gutyo. Nuko bimeze bakunzi bacu. Ntare za Sarambwe zavuze rero ngo kabiri mu rugo rw'umugabo ewana ngo ntago ari ibyo bagira batye rero, baca ahantu mu ibanga rikomeye cyane, aho bari barakoze intano yabo cyangwa se bari barakoze ubuvumo bwabo, bahise bamunyuriramo barasohoka, maze bajya kuzenguruka batangatanga bano basore ba General Neva, ndetse bari gukora ibishoka ibyo byose ngo barebe yuko hari icyo bakora hano mu burasirazuba bw'iki gihugu. Ariko rero bakunzi bacu ntacyo babashije gukora, ahubwo bakubiswe isakabwana ku buryo bukomeye. Mwoka byara mwereka mbabwiza ukuri, hari igihe igisirikare cy'u Burundi kijya gikubitwa nkagira ngo hari uwakiroze, wenda nkibaza ngo ese ntibasenga, nkongera ngavuga ngo nta myitozo bafite, kandi nakurura amakuru neza cyane ngasanga batojwe imyaka myinshi, ngasanga bamwe batojwe amezi, ngasanga abandi n'ukwezi, ngasanga abandi n'imyaka.
mbese bagiye basumbanyijeho nyine ibihe ariko bakabaye bazi kurwana ndetse bakabaye bazi gukora neza akazi kabo bashinzwe nk'abasirikare. Aba rero bakubiswe ku buryo bukomeye cyane, bakubitwa n'intare za Sarambwe maze barandagara ku buryo buteye ubwoba. Bandagarira hano rwose muri Runingo Kiriba, ubwo bageragezaga kuza kwataka ahitwa Sange. Hanyuma rero nuko byagenze, abasore ba Makenga birumvikana bakoze akazi gakomeye cyane ndetse bakoze iyo bwabaga kugira ngo barebe niyo bashobora kugira gute kuza gusenyura n'ubundi bano basirikare b'Abarundi. Nuko bihagaze munyemerere niyo ngingo twite tuyivaho gutyo, byabereye aho ngaho mbabwiye mu ibyo bice ndetse bakoze ibishoboka ibyo byose ngo barebe ko batubyigarura ariko byanze. Hanyuma rero munyemerere twite tugaruka ku basirikare b'Abanyangora, nkuko nababwiye koko n'ukuri biragoranye ko ari umusirikare w'umunyamahanga uzaza agatsinda runo rugamba. Bari bizeye yuko M23 iri buze gukubitwa n'igisirikare cy'u Burundi, hanyuma bo bakaza kuza binjira nk'abinjira mu ngo zabo cyangwa se nk'abinjira mu marembo y'inzu zabo cyangwa se gutya cyangwa handi hantu runaka. Wenda twafata urugero nko muri gare niho yinjira ubonetse wari we wese rwose yinjira uko yishakiye. Abasirikare rero nabo bari bayiteze yuko abana basirikare b'Abarundi bari buze gukora akazi gakomeye cyane, hanyuma mu kuza kwinjira bagenda mu bice by'intare za Sarambwe bakinjira nk'abinjira ahantu hadakinze cyangwa se nk'abinjira muri gare, abinjira mu isoko, abinjira ahantu runaka, nibo badatangirwa rimwe na rimwe iyo hatabayemo umukwabu w'ikintu kidasanzwe. Ahangaha rero kuko bari biteze yuko baza kwabirukanye intare za Sarambwe, bumvaga yuko Wazalendo na FARDC batari bubatangire, bari buze bakahita bigamba bakavuga ngo mwatubonye ingabo za Ngora turakomeye. Ndabazi cyane niko bajya babigenza n'aba South Africa bazaga kwirata uduce twafashwe n'aba FARDC. Niko byagiye bigenda keshi gashoboka. Abangaba nabo rero bari bashatse kuza ngo basereburane itsinzi na bagenzi babo, ariko birangiye bahuye n'uruva gusenya, bagwa muri ambuscade y'abasirikare batwirwaneho babataka ku buryo bukomeye cyane. Ndetse amakuru nakire maginga aya ngaya ya report aremeza neza ko ibyo bitero byabaye mu kanya kashije, hari ku isaha ya 12:57 uru rugamba rwamaze hafi iminota 40 n'indi ruri kurwanywa n'ibi bisirikare byombi, byaba byo ku ntare za Sarambwe byaba ibyo ku ruhande rwa leta ya Kinshasa. Bahanganye ku buryo bukomeye cyane ndetse ku mpande zombi amakuru atugera avuga ko batakaje abatari bake, yaba twirwaneho yaba n'aba basirikare b'Abanyangora. Tujye tubibutse yuko bano basirikare nabo ntago barasa amashaza, barasa amasasu ndetse nta nubwo barasa amazi, barasa nyine amabombe ndetse n'amasasu. Nuko bihagaze, nuko byagiye bigenda. Intare za Sarambwe zakoza akazi zifatanyije n'amadubu, bakoze ibishoboka ibyo ari byose ngo barebe yuko bashobora kurinda umutekano w'abaturage cyangwa se w'abasivile baherereye muri bino bice byose. Rero birangiye bageze gute, babigezeho neza cyane gatano kuri kagenzi kako. Hanyuma munyemerere twerekeze ruguru gatoya, ariko tutaragenda ngo tugere mu mujyi Bukavu indani. Nabonye abantu banyandikiye mana nyaga ko mana yanjye we banyandikiye barambwira ngo Bukavu nge Muvetura yavanyuwemo nande. Ninde wababwiye ibyo bintu koko? Ibyo bintu ni ikihe gitangaza makuru cyabibabwiye? Mujye muri comment munyandikira isa mwumveho kino kiganiro maze munanyandikira icyo gitangaza makuru cyavuze ukuntu Muvetura yavuye mu mujyi wa Bukavu. Icyo gitangaza makuru ndaza kubabwira ibiza gukurikira nyuma. Uwo muntu rwose utanga igihuha kimeze uko nguko cyo kubeshyera intare za Sarambwe no kubaca intege simukunda pe. Wari we wese yaba yabivuze kubabwira ngo yavuye Bukavu, yavuye nkande, yahavuye se ijya hehe? Uwo muntu yababwiye ko yavuye Bukavu ijya kubera iki? Yari kuye Bukavu ntirekure na Goma, kari byo birirwa babasaba ikarekura Bukavu gusa. Ibyo bintu bibaho? Ibyo bintu mwe murumva bishoboka? Mutekereze kabiri, ibyo bintu murumva bishoboka? Yego Muvetura duce yarekuye, ariko abo ni inyanga cyamwa cyangwa se ni inyanga Muvetura n'ubundi nabanga Muvetura bagiye bagira gute babitangaza. Sinzi rero niba ukwiye kubona amakuru atangajwe na Wazalendo, ukabona amakuru atangajwe na FDLR, ukabona amakuru agiye atangazwa n'ibindi byose n'indi miserebende yose, kavuga ngo nukuri ntukabyizere. Biriya ni ibihuha. M23 ntago igeze ku rumujyi wa Bukavu, niko bihagaze kugeza amaginga yangaya. Hanyuma rero igitumye nkomoza kwiyo ngingo nuko naringiye ahantu bita hano ni muri Katana, niho naringiye kugira gute gukomereza amakuru yacu mbabwira ibyahabaye. Rero muri Katana ara makuru ari kutugeraho avuga ukuntu hari igitero
cyari cyateguwe n'interahamwe, ubwo ndavuga FDLR ndetse na Wazalendo, mu rwego rwo kugira ngo barebe yuko bashobora kugira uduce bigarurira turimo n'iki kibuga cy'indege cya Kavumu. Ariko mwoka byaramwe, reka mabwiza ukuri, buriya hari inzozi umuntu arota, basa akavuga ati zino nzozi nubwo nzirose hari icyo narifite kigaragaza yuko zino nzozi nzagira gute nzazigeraho. Uzi kurota wafashe Bukavu, ukarota wafashe Goma, kandi abayirimo nabo ntawo kujya bafite. Ntibari bubahari kure ngo bahungire mu Rwanda, icyo ni ikizira. Ntibari buhare kure ngo bahungire Kinshasa, icyo ni ikizira. Ntibari buhare kure ngo biyunge na Kinshasa nyine babe bamwe. Ibyo ntibishoboka rwose, ntago bishoboka. Aha ngaha rero igihari ni iki? Igihari nuko intare za Sarambwe zagize gutya nazo zikora operation ya kasamutwe, zibatangirira mbere yuko bagira ibyo bangiza ndetse barabifata. Abo basirikare rero bakaba bafashwe n'intare za Sarambwe, tayari biri official. Intare za Sarambwe zikaba zabanyase papa. Abo basirikare ba FDLR ibyo bigize bari abasirikare batanu, munyumve neza. Abasirikare batanu bose bakabanyaswe n'intare za Sarambwe. Nta bintu by'imikino, nta bintu byo guseka. Intare za Sarambwe zifite muri rugamba, ndetse igihari cyose baraza kugikora kandi mu buryo bwiza, kugira ngo baje kubasha kugira gute gusenyura iyo migambi y'ababi irimo iy'aba FDLR. Mukuri gushoka kose intare za Sarambwe ziri mu kazi gateye ubwoba cyane. Ndetse hano muri Katana haraza kuvumbukamo ikintu kidasanzwe. Munyemerera ya makuru wenda ndaza kuyazindukira mu masaha mu gitondo, nze kuyababwira neza cyane gatanu kuri agenzi kako, nze kubasobanura uburyo kizo FDLR zafashwe, icyo zakoresha ese ziroherezwa mu Rwanda cyangwa se ziraza kugira ikindi kintu zikoreshwa muri rusange mu buryo bumwe cyangwa se ubundi. Ibyo byose ndaza kugaruka mbirambura mu yandi makuru wenda ndibuze kwakora amasaha mu gitondo. Iyo nkuru reka tuyisimbuke, reka tugaruke ku mujyi wa Goma. Ku mujyi wa Goma rero mw'abantu, nakomeje kubona amakuru hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga, cyane cyane zo kuri YouTube, zivuga ngo hari ibitero byaburizwemo ngo mu mujyi wa Goma byari bigiye ntabyo. Ayo nama nibyo nibuhuha. Nta bitero byigeze biba mu mujyi wa Goma rwose. Ibyo bintu bababeshye ntaraza, barababeshye cyane. Mu mujyi wa Goma nta bitero bihaheruka. Ibitero bihaheruka nibyo muri cya gihe nabibabwiraga, niba mwibuka neza cyane, igihe uwitwaga Willy Mishiki yatangazaga ko kuri tariki 5 z'ukwa gatatu hazagabwa ibitero bigiheruka. Rero nibyo ku itariki zingahe, ndagira ngo ni hagati ya 7 n'esheshatu nibwo mu mujyi wa Goma humvikanye ibitero. Ni ibyo bitero biheruka mu mujyi wa Goma, kereka ibindi bavuze ko bazagaba mu kwa gatanu, ari byo bizaba bigamije kugira gute kwigarurira umujyi wa Goma. Ariko ntibabujije n'ubundi ku isaha bakongera bakabagaba ibitero. Ahubwo wenda icyo twebwe dukora, turavuga ngo reka dutegereze, tuzabatangariza inkuru zabaye official, apana kuza kubabwira ibizaba. Ntago turabahanuzi. Ubwo nibwo buryo bwiza bwo kubasobanurira, kugira ngo wenda abatamubizi mu bisobanukirwe neza cyane. Umuntu uzakababwira ngo umujyi wa Goma yabihanuye he, yabikuye he? Umujyi wa Goma habaye ibihe bitero, byabaye he? Corneille Wiringoma ko yapfuye shamana yanjye, hari amakuru nakomeje kugenda mbona, numva nteye agahinda. Ubundi umuntu wongeye kumbaza kuri Corneille Wiringoma, ntazongere. Wiringoma twariyakiriye, byararangiye. Rero ibyo kumugarura oya simbishaka, nta nubwo nzongera kumuvugaho rwose. Ni intwari, yamaze kuba intwari. Umuntu wamumbajijeho rwose ntago ndi bugusubize, wihangane. Gusa yaratabarutse. Dutegereje ko hazatangazwa itangazo rivuga ko yashyinguwe cyangwa se atarakingurwa, ibintu nk'ibyo. Kuko nabonye amakuru avuga ngo yashyinguwe mu mashyamba za Warikare, ya za Masisi, kandi ntago Bertrand Bisimwa cyangwa se Lawrence Kanyuka bigeze batangaza izo nkuru zivuga ukuntu yashyinguwemo. Bivuze ngo muri make bazabitangaza igihe bazabishakira. Rero iyo nkuru ntuzongere kuyimbazaho rwose, kuko yimbajije nanjye birambabaza. Ubwo rero n'utari ubizi abimenye. Wiringoma nibyo yitabye Imana, ndetse no gushyingurwa nta makuru ahari niba yarashyinguwe cyangwa se atarashyingurwa. Ibintu ni bibiri, ashobora kuba yarashyinguwe cyangwa se atarashyingurwa. Impamvu nuko nta muyobozi n'umwe muri AFC M23 urasohora itangazo cyangwa se abyandika avuga ngo Wiringoma yashyinguwe mu cyubahiro nk'umuntu wadukoreye akazi neza. Ubwo rero reka dutegereze turebe ko bazabitangaza ko yashyinguwe kandi mu cyubahiro. Hanyuma nanjye nzaza mbibasobanurire. Munyemere rero ibyo ngibyo sinzongere kubigarukaho, kandi n'umuntu ubimbaza ntazongere kubimbaza. Ubwo ndabisobanuye, ni hagira ikiba nzaza amasobanurire. Hanyuma rero bakunzi bacu, reka mubwire ko i Warikare abazungu
bakomeje gukora ibishoboka ibyo byose ngo barebe ko bakongera gukora mu ntari za Sarambwe, bakongera bagakoramo inkingi ya mwamba ikomeye. Nyuma y'Ingoma bagafata General Sultan Makenga. Ese ibi bintu ubundi bazabishobora? Makenga bamuhigiye inshuro zirenze 6 bagerageza kurasa hari bagasanga si hari. Ibyo rero ngavuga ko ari Imana yabimurinze ibyo bitero byose. Hanyuma rero mu yandi makuru ndakomeza kuza gukusanya aturuka Kinshasa, ndaza kubabwira amasaha mu gitondo kubijyanye na General uyu nguyu yitwa Lieutenant General Pacifique Masunzu, akaba ari n'umuyobozi ukuri ubutasi bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bwa gisirikare. Yes, munyemerere amakuru yacu tuyapfundikirira ahangaha, turaza kugaruka muri update zo mu masaha ya mu gitondo. Ndabakunda cyane, bye bye.